Tira kuzu yapası tipi giren go. Yükümün affına vandaram ba. Nagur doğru işe. Gümün sakın bir işe bir işe tane. Eka. Yüze bitti. Yüpsi zaten. Ama kuru. Yüme zaten. Wanı fana ekipi. Diye de ajo fana ekipi yangarama. Diye de itkama mangarama. Bu sağ zgu yendu mu fana wangarama kome echa. Ama mangarama ekipi orayı mı gute? Ekipi yangarama. Yine ni kwanu kushkwa nyaguz. Ahumwa muhura. Nijia yumf. Ekipi muhura. Mreti nifta kubinga. Kwa Nitwa Tsanzimana Jean Claude Kemarange kutoka Ngarama akari ngiye uhagarara ufarana ikipe ya Ngarama Ngarama mufite cyane na uto oyo gutsinda re fite kizere kijana 50 ku ijana ahubwo ngiye ikibazo mfite namuhura namuhura iba gibwa inko ikora kantu kashatse kae ko kwirwaza kiteza forfe kora ku ngubu yavuze ko iri batsinda bitaka bitatu kubuza yavuze ko ibatsinda bitaka bitatu kubuza eh buriya rero burya abantu nabo nayo ubwayo irabizi tuko nayo ubwayo irabizi ko ikipe igiye guhura na Ngarama yose iba yiteguye byanga bikunda gutsindwa nabo nakamorali bari kwitera bize neza amazina witwa nde amakuru amazina yange nitwa cyamudimu ufane ikipe ngane ufane ikipe ya Ngarama mfane ikipe ya Ngarama zini derede na za za star ni tetiri witwa nde ni tetiri ni tetiri hens ikipe ya Ngarama burayi se taka kena ute bana ni tebe ko ifana kandi niteguye itsinzi ni da mukinyi muri kugenderaho ni da mukinyi mugenderaho umukinyi tugenderaho ni umukinyi bitanu Neymar ati nitego bingahe ibitego bitatu Neymar basiko basiko we urashaka kuvinga vinga ngo vingamo maze wongera uvingemo ibi bintu bijya bishimisha cyane icyatumye morare je morare ingoma iyi ni mi hehe yo naho twebwe ikintu tujye kubakorera kwaba tujye kubakubita tujye kubarekaho ni ukuvuga ngo tujye kubakorera icyo mwari yakoreye iki urumva iyi ni mi hehe ngirango murabona ko turi mu bafana benshi utakiri benshi ngirango turaza kongera mu kandi kanya umukino umaze gutangira abafana bafite morale bishimiye igikombe ukuntu nayibonye urumva unyumve neza ahubwo ni ubwa kabiri ngiye kwishima muri iki gihugu urumva amajwi yanjye kubera gusaza no gusaza n'imyaka maze nkifana umupira urumva ngewe rero buriya nkunda umupira none umurenge wanjye nkomeje ukanyuriza urumva hari igihe mba numva naho ngejeje
nari kuhagera nagashatse umugabo akanyereka nyirakuru akanyereka imiryango nashakiyemo akangwa akanjyana mu murenge bikagira ubu nishimye kurusha abo bagore bose bakoreye ibyo bataje muri uyu mupira niki cyagushimishije cyane uyu munsi ibitego byatsinze Ngarama Ngarama yatsinze nicyo nibyo bintu nishimiye ninde mukinyaga gushimishije ninde mukinyaga gushimishije umukinnyi wanshimishije nuwatsinze ibitego izasohoka ndetse n'ikipe umukinnyi watsinze ibitego niwe wanshimishije reka tugushimishije ninde mukinyaga wabuze mu kipe ya Ngarama izina rye keretse barinyibutse kuko nayobye ndumva kubera ibyishimo nayobye Neymar ramuzi Aho wakubise penalty ureba kubise penalty nuwo reka tugushimire wakoze manamwe murakoze cyane ngira ngo abana bafana ikipe ya Ngarama ipaza twara igikombe ngira ngo muri kubona ikipe ya Ngarama irimo kwishima irimo kugenda iselebura hano mu kibuga cya Kabarore mu by'ukuri ni ibyishimo byinshi ikipe ya Ngarama ibasha gutwara igikombe cyayo cya kabiri ariko ngira ngo n'ubushize yageze finde yageze finale ku rwego rw'igihugu ariko iracyakomeje imihigo ni ya yindi ngira ngo kapitani wabo ndetse n'umukoci wabo barimo gufata ibihembo n'abakinnyi babo barimo kwishimira insinzi barimo guselebura ngira ngo ikipe ya Muhura nayo izazamuka rwo yatsinzwe mu karere hazazamuka amakipe abiri nuko byari matche itoroshe yari matche itoroshe ngira ngo barimo kwishima barimo kogitifu wabo n'ibyishimo ariko reka turebe ngira ngo abakinnyi barishimye cyane abakinnyi barishimye cyane ngira ngo bravo abafana barishimye mu by'ukuri ni byose ngabo abakinnyi b'ikipe ya Ngarama ngabo abakinnyi b'ikipe ya Ngarama barimo kwishimira insinzi hamwe n'abafana babo baririmba indirimbo z'insinzi baririmba insinzi hamwe n'abafana babo mu by'ukuri uyu ni umurenge Kagame Cup uterwa n'irushanwa ritegurwa inkunga na nyakubahwa perezida Paul Kagame ngira ngo abakinnyi barishimye cyane n'abafana babo ngira ngo twashimira nyakubahwa Paul Kagame urimo gutera inkunga y'amarushanwa abaturage akabagereza imiyoborere myiza abakinnyi ikipe ya Ngarama barimo gusuhuza abayobozi banakira ibihembo byabo ngira ngo murabona kapitani wabo yambitswe umudari bimeze bite ibintu ni gutu ubwite nde nge banyita Twiringimana Claude nkaba naje gushyigikira ikipe ya Ngarama nkaba mbonye insinzi muri uku kubona insinzi rero ni ibintu dukesha umutekano haba ku bakinnyi haba no ku bafana tukaba dufite umutekano uhagije wambaye sitire yawe yihariye hano hose nufite sitire yawe yihariye wayitekereje ute iyi sitire rero nayitereye ku bw'imbaraga nashakaga gutera ikipe ya Ngarama kuko nabonaga ikipe ya Ngarama ifite imbaraga ubushize yageze ku rwego rw'igihugu nubwo tutabashije gutahana igikombe ariko nizeye yuko ubutaha tuzatahana igikombe tuzakibona kandi ndabyiza wazimbwira ukuntu wambaye ni gute utabitekereje ibi bintu wambaye wabyita gute kwanza ibi ngibi iyi ngiyi ni nabyita nka na kamini na kamini wambaye ndabona mugenzi wawe hano nawe wakwita nde Jewanyita Patrick ubundi nzi ku kabyiniro ka Pazo ariko nkaba ndo mufana wa Ngarama ndayikunda cyane ikipe ya Ngarama yagushimishije umunsi yanshimishije cyane buriya Muhura yaje yize kije guhura n'abagenzi ako nyirango ibyibonye none aha murabibonye namwe mufite amaso ntago byoroshye ntago byoroshye ngira ninde mukinyaga gushimishije uyu munsi ikintu cyanshimishije cyane ni ukuba umukinnyi wagushimishije cyane ya umukinnyi washimishije cyane ni Bita Bosco ariko muri rusange abakinnyi bose ngiye bangarama ndabakunda yaba n'ikipe muri rusange gusa ikintu nasaba abafana tujye
abakunda Ngarama mwese ndabasa kujya bafata umwanya tukihuza tukafata umwanya kugira ngo dushyigikire ikipe yacu ndabizi neza ko tuzagera kure ya ikipe yanyu iratarona itanga icyizere koko cyane rwose kuko iba ku mutima nabayifananga rwari umutima yes ya nange niko byumva kamora oya murare yo tugomba kuyigira Ngarama bakuza bese tubigira ngo murono ko turi hano mu karere ka Gasibo turi afi n'ikibuga cya Gasibo anyikwera umukino wa Game Cup ngira ngo no umukino ugiye guhuza ikipe ya Ngarama ndetse n'umurenge wa Muhura ndikuba n'usesenguza ngaha ngira ngo vibe wazibonye gute match ziteguye gute rugamba bimeze bite ibintu bimeze neza cyane ukuntu hano bigaragara umufana yakubise yuzuye match igiye kubera hano umuriro kabisa ku buryo na ko Muhura yiteguye imeze neza cyane biteye ubwoba kuko kugeza amaginga ya nta mukinnyi wa Ngarama ndabona cyangwa umufana wazamutse wa Ngarama sinzi Ngarama nerere ariko uko biri kose tugiye kubona ibyishimo cyane hano ku kibuga cya Kabarore ahagiye kubera finale y'umurenge Kagame Cup rugamba ngira ngo ikirere kirimo guhinduka hari imvura ikintu ariko ngira ngo ntabwo iri gushyira ibyishimo by'abafana bye kuri umunsi oya imvura irahari ariko uko biri ntabwo ari nyinshi abafana ba Muhura bakubise buzuye bafite morale ntabwo bari gutinya imvura bavuga ati se ahubwo ngaramirihe ngaramire ngo tuyereke ukuntu bimeze ngira ngo nzima cyaro zikurikiranye hagati y'amakipe yombi ya Ngarama n'ikipe ya Muhura ngira ngo niyo urwava avantage njyewe bitewe na Ngarama uko nyizi Ngarama ifite abakinnyi bafatika bahagije ariko na Muhura uko biri ikipe ijya kugera finale ifite uko imeze ngira ngo Ngarama tubibutse ko yageze ku mukino wa nyuma mu mwaka ushize ariko bajya bavuga ngo yari umugabo nihabwe intebe ibyo byararangiye ibyo byararangiye ahubwo ubu ngubu tugiye kureba igihe gukorwa kano kanya Muhura ngira ngo tuzongere dukutane mu kandi kanya gatoya rugamba sawa sawa ndabona wenda kavura kaguye ndabona n'undi mugabo yatubwira ko uko abona umukino ndetse tumusanze iwawe umeze bite mwiriwe neza yego amazina yawe witwa nde nitwa Nshimiyimana Sadi Salimu iwacu ni Muhura tugwaye kazi kuri BCTV murakoze cyane iwanyu ni Muhura ekipe yanyu yaje gukora ekipe ya Ngarama ese urayibona gute ekipe yanyu urayiha ikize kingana gute numvise mbere na mbere ubwira mugenzi wanjye ko ngo Ngarama yageze ku rwego rw'igihugu hariya twarayihatanze ko 2007 twakinnye na Nyanza kuri finale Perezida wa Repubulika yicaye muri Stade Amahoro tubona umwanya wa kabiri dutsindiwe kuri penaliti ubu rero Ngarama turayiteguye twatsinze Rugarama tuyirusha dutsinda Remera tuyirusha dutsinda Gasange tuyirusha Ngarama uretse n'ubu ngubu na mbere yuko igera ahangaha uwitwa Mvuni Ngoma wayoboraga icyahoze ari komine Ngarama arabizi ko twajyaga tumutsindira iwabo nawe ubwabo barabizi Ngarama ahangaha turayikubita ibitego bitatu itahe cyo kuba tuzazamukana twese dufanana Salim ngira ngo ikipe yawe ni ikihe cyizere ni iki ushingira avuga ati twageze mu finali 2007 ese abakinnyi mufite nabameze ute umukoci ameze gute dufite umukoci w'umuhanga dufite abana banyaruka bazi umupira dufite muri defense dufitemo abahungu batatu bazi guhagarara neza Mediane yacu imeze neza kuri attaque dufite uwitwa Mandela na Steven bo bahagaze buri gihe mwizamu bashaka igitego dufite umuzamu w'umugaridiye abantu bakwenda kwita ngo n'umukongomani ariko n'umwana w'umunyarwanda ubizi wa mbere ngo amara karere wa mbere Sari baka tusimire murakoze cyane sawa sawa reka ngira ngo murivuko abafana mu kwivuga imyato mu kandi katurebe abafana bangarama batugira ko nabo barimo kubona equipe yabo ariko ndoza kuri vese kuri TV reka tureko hari undi mugabo tukatumira gatoya akatubwira ko abona umukino reka nawe numva se mukuru kandi ngira ngo bya sport arabizi meza bite sawa ni sawa kuma na ufite imbeho nyinshi akavura kaguye nubwo babwa macye baburimo vibe z'umukino nazo bana ute bura na macye akanibaho match iraza kubikomeye kuko ni finale buri wese yageze yabikoreye match iraza kubikomeye ekipe ya Ngarama ngira ngo niyo waturutse se Ngarama urahishyize kingana gute Ngarama ndayizi uko ikina na Muhura nayo ndayizi nubwo atari cyane arandi ma competition agiye nyibonamo mbona nayo ntabwo ari ikipe yoroshye ariko match uko nibuze kuyibona ntabwo iribuze koroha gusa Ngarama ifite avantage kubera ko umwaka ushize yageze kuri finale urumva ni ariko nabavuze ko biri karindwi bahageze urumva ibirikanye kugeza ubu ngubu akiri imyaka 16 mu myaka 16 ni wamwira ko umuntu akicibuka ibyo bintu ariko ibyo umwaka ushize nta nameza nta meza 6 cyemo bageze finale urumva reka tugushimira ngo turatonga mu mwana masaha gato turongera mu kanya ariko ndangarama icyizere cyane sawa sawa murakoze reka reka ase ko wabuze
Runi se wae rukina. Sinzi aramazi. Komande zombi hagati y'umurenge wa Muhura ndetse n'umurenge wa Ngarama aho rekomeya ndetse na visi bari kugenda basuza abakinnyi station komande zombi ikipe iri gutwara igikombe ni yacu abakora kugenda hose bageze kwa sifuzi n'ikomeya ageze kwa sifuzi ageze kwa sifuzi abasuhuza abashimira uburyo bitanze none se nyina wazaje kugira muri iki 2023 2024 abashimira bageze kuri Ngarama abasuhuza umuzamu ndetse no kuri kapiteni ndetse n'abagenzi be agenda kapiteni yereka abakinnyi ubona ko ari ibirori biba buri mwaka inshuro imwe iyi ni finali iba buri mwaka ubona ko ari ibyishimo aho mu kanya gato cyane bagiye gutangiza ku mugaragaro nyakubahwa meya ndetse n'abagenzi be ubona ko kapiteni agenda yereka abakinnyi komande zombi ni ibirori byiza cyane kuri uyu munsi Abafashe icyapa bamwe tugera ya mahoro abandi bafashe ibyapa umurenge Kagame Cup umurenge Kagame Cup tugere umutekano umurenge Kagame Cup tugere umutekano abandi banditseho gera ya mahoro ifoto y'urwibutso bageze kuri umurenge wa Ngarama ifoto y'urwibutso abayobozi bacu bakareka twa Gatsibo bitandukanye umurenge Kagame Cup gira ya mahoro ubona ko ari ibyishimo ku mpande zombi Ngarama ifoto y'urwibutso ifoto y'urwibutso ku murenge wa Muhura ndetse n'abayobozi batandukanye bareka twa Gatsibo ifoto y'urwibutso y'umurenge wa Muhura niho bageze ifoto y'urwibutso nshuti bakozi ba Best TV twahaye ikaze ku channel yacu ngira ngo barimo kureba kubona umukino urimo guhuza ikipe ya Muhura ndetse n'ikipe ya Ngarama n'umurenge Kagame Cup kugira ngo ni finale uyu munsi abafana bo ni benshi bakubise ni benshi cyane ariko dore ko tangiza umukino ndi kumwe n'abagabo babiri b'abasesenguzi bakabuhariwe bari butugenda tuganiriza batubwira ko umukino urimo kugenda ndetse umwe n'umutoza araza kutubwira ko umukino arimo kuwubona reka tumuhe ikaze kuri Best TV meza bite yani saa cyane sanze turakwakira kuri Best TV murakoze cyane aya mukino ino finale urabona gute ikipe ya Ngarama n'ikipe ya Muhura mace meza ute ewana umupira ni mwiza kabisa biragaragara ufite imbaraga ewana biragaragara ko abakinnyi bose bameze neza urabona batangiye gukina umupira mwiza cyane ufite n'imbaraga kuba ikipe ya Ngarama yabanje hanze Neymar na Bosco se umutoza yabikoze neza ya byaterwa n'amahitamo y'umutoza ariko ndakeka ashobora kuba afite amahitamo ye meza kuko ni abakinnyi nabo bashoboye ashobora kuba yabarindije kubashyiramo mu gice cya kabiri wenda ikipe akayifatiranya yarushye kuko n'abakinnyi bafite imbaraga bakaza nabo bongera imbaraga muri ikipe ese ikipe ya Muhura ni iki uyiziho ikipe ya Muhura nta kintu cyinshi nyiziho gusa ni ikipe isanzwe kabisa reka duhu Fabien bimeze bite ni amahoro ni amahoro kuri Best TV tuguhaye ikaze murakoze cyane ngira ngo mashe no kuyibona hagati ya Muhura n'ikipe ya Ngarama finale mashe kuri munota nubwo itangira urabibona gute
nagira ngo nubwo bagitangira ni ngo minota 5 ya mbere ariko bigaragara amakipe yombara cyari kwigana aho nakira ntaki ntagikaza cyari cyagaragara nta kipe irashoti ndi bose cyari kwigana ariko mu buryo mbona rwose nta finale yoro bakiraza gukomera ese ikipe yangarama niki yongera ngo abakinyi beshi bangarama urabazi niki uyiziwe ikipe yangarama nabonye yahindutse cyane nka 60% yahindutse hari abakinyi narinzi bahora babanzamo ariko mbona bari kuri benchi gusa sinagize amahirwe yo gukurikirana imikino yabanje ngo ndebe aba babanjemo ariko abantu bicaye kuri benchi kuntu mbazi kuntu ari abahanga niba koko bicaye kubera ko abarimo babarusha ikipe yangarama ishobora kuza gutanga akazi gakomeye cyane nkande mukinyi wa uri hanze ukomeye cyane na Neymar nka Bosco nk'umuzamu ngabo bara n'abakinyi ngenderwa bari kubanzamo bari kunyazamu warafata ngarama ari bagite ngo yabonye uburyo bwa mbere ishose mu izamu ariko none se kuba Neymar ari hanze ese umutoza ahisemo neza n'amahitamo y'umutoza niwe wabanye nawo mu myitozo niwuzi imbaraga bafite niwuzi fitness yabo ubwo reka turaza kureba ibyo resultats ziri buze kuduha ese ubwitare rw'abafana urabona gute buri hejuru cyangwa se buri hasi vibe imeze ate hano kibuga cy'akabarore nabo ni benshi abafana bakubise stade icyo kibazo cy'abafana cyo nakiyari rwose kuko stade iruzuye 100% ahasigaye ni ukureba resultats ziri buze kuva muri match Fabien ngira ngo kuba stade yakuzura no kuba na vibe nyine abafana bo bafana cyane hari igihe bakuzura badafana cyane se urabona ritime y'umukino y'abafana imeze gute akenshi abafana bo muri afurika dukunda gufana cyane wabonetse nk'igitego cyangwa bashose nka poto bakoze ishoti se umuzamu kwa save ikomeye nubwo abafana batangira gushuka ariko ubwo zuba kirimo kwigana abafana rwose baracyategereje igikorwa gikomeye wenda niyaza kuba igikorwa gikomeye na turaza kumenya uko abafana bari buze guhaguruka muri stade nshuti bakoze bapesi tibwira ngo murimo kwirebera umukino urimo guhuza ikipe ya Ngarama ndetse n'ikipe ya Muhura ni umukino utoroshye ni umukino wa finale umukino ukomeye cyane murenge Kagame Cup ngira ngo abafana bakubise ni benshi ndabona agace kamwe vibe ziri hejuru ngira ngo Fabien ngira ngo nakunda kuba waba umutoza ese utavuza umutoza koko ni uko utabizi ariko ndi umutoza kuko hari n'amashanyarazi natojemo ntwara igikombe ndabizi se ufite risansi oya nta risansi ndabona ariko mfite amaseritifika matoya ese ubona uzabigira kariyeri yawe ukaba wabikomeza cyane mba numva bindimo nshobora kuzabikora hano mu rwanda ufana iyi kipe fana APRFC APRFC ubu nkubwira ngo jean dv yavuyemo yakuwemo n'ikipe ya murandege muri Zanzibar ese ni ikipe APRFC muri mapinduzi kapu biriya ni ibisanzwe ntabwo ari APR enye bibyo ni ikipe bita singida muri Zanzibar ni irushanwa bateguye kugira ngo ni ibirori byabo mapinduzi ngira ngo ni impinduramatwara ni ukugira impamvu bibya APR ni ukugira ngo ikipe yabo izagere fere bigenda reka turebe imbere zamu ariko baramuzibira umupira muremure hagati mu kibuga ariko umupira warenze umupira warenze ngira ngo waruvuze ngo ni mapinduzi kapu APR yavuze ko yibwe n'abafana se niko ko bimeze yibwe n'abasifuzi kugira ngo ikipe yabo ya murandege igere finale biba nuza singida kubera ko n'abafana benshi igira bazamura simba kugira ngo simba izaza n'abafana benshi kugira ngo ibirori byabo bitazapfa ariko ntabwo murandege aresho yape yemera izamu reka turebe ariko arakwica umupira yaravuze se n'ubu turese komera imbere zamu jean bosco arigenda reka turebe imbere zamu umupira wareze Fabien ngira ngo mace kujya ku rundi rwego mace atangiye kujya ku rundi rwego ngira ngo abakinnyi batangiye kugaragaza icyo bashoboye dushobora kuza kubona mace nziza cyane irimo n'ibitego byinshi ko mace irafunguye ngira ngo mace ikipe ya Ngarama imaze kuba imbere imaze kuba kuba tuvuga uburyo biri rwabazwe ese Muhura iraza gusohora iki Muhura irasaba kugira ngo yitonde ibanze yiga ikipe yo ko Ngarama biragaragara ko ibarusha imbaraga ifite abakinnyi beza muri mediane ifite abateka beza gusa umutoza wa Ngarama kugira ngo atsinde birasaba ko abwira abakinnyi babo mu mpande bakarekura baro vuba vuba kapiteni wa Ngarama urabona iki ni umukinnyi ukomeye cyane kapiteni ateye ubwoba kabisa ahagaze neza muri mediane ni umusore ushinguye afite imbaraga afite tekinike aranihuse ni umukinnyi mwiza n'ura nimero 6 bakorana na Karihungu ni umukinnyi mwiza afite mediane nziza cyane
reka ko dukoze dure umpira ko vibe zakoze genda zimera sa murakoze cyane ndabona ni kirere kirimo guhinduka imvura irimo kugwa ariko imvura ntagira ibugo imvura ntagira ibugo nabibone ariko nabwo nubwo yego nabwo yatuma ibiro bibi reka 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 match iraba kandi biragenda neza yego akose bito bite Ese kuri munota match urabona gute ewana match yatangi kuryo akabisa urabona ngarama yatangi kwataka kabisa ngira ngo umukino urafunga agatama kipe yombi ewana umukino urafunguye cyane urabona batangiye gukina neza cyane hagati ku makipe imbereza Marco arabugara umupira nyamara cyo narimwe ari ngenda bamuhura ariko kupe ariko afana avuga ko yigwishije arbitre avuga ko umusifuzi ashobora kuza kuvangira match umusifuzi ashobora kuza kuvangira match match yigwishije ku rwego rw'ubasaba ko umusifuzi atuza gasifura ibinazi reka toye ku fre equipe yamuhura yatanga kapitani equipe yamuhura reka turebe kapitani wa Ngarama utabyumva neza ndabona abakinnyi batatu kuvuga arimo kapitani ishotirerereko mu rukuta umupira aragarura reka turebe ko umutwe arawudunda mpera kwande arigeneye Ngarama reka twirebere jarike arigeneye ariko arawutera de gardie ndakubwiza ukuri iyi mase ntiyoroshe iyi mase ntiyoroshe ni moto akoteye ambare kabisa siyo mchezo rahisi ngira ngo fabie hanze rwanda mu bwongereza fana ekipe fana manchester united manchester united ekipe yawe ya gatatu ubu ngubu ese irakomeye cyangwa se yacyo ari rwanda isitara muri mizi ntabwo ihagaze neza bitewe n'ibibazo biri muri bodi biri muri bodi ya manchester ntabwo manchester imeze neza ngira ngo ese muri big four izisangamo kurebye ubona ubu ngubu birashoboka cyane kuko ni ikipe nkuru ifite experience ifite n'abakinnyi beza nuko nyine idafite umwuka mwiza mu ikipe ariko ifite abakinnyi beza birashoboka ko yazamo kabisa ikipe yasa no ngira ngo muri minsi imeze gutanga ngira muri ine imeze bite rega ntazi ntaho wayituma igikombe biragoye kuko Arsenal umwaka ushize twatwizeye ko izatwara igikombe wenda igakuraho Man City ariko byagaragaye ko nta bushobozi ifite n'uyu mwaka itangira neza ariko biri kugaragaza imbaraga nkeya cyane ese agaterwa kwa Man City ni urw'amahirwe ubu ngubu Liverpool ikintu ifite gikomeye ni umutoza kurusha ibindi byose yes uwoza hari umupira nawo kubitara urawurenza muri kona reka tube muri kona no kurengwa ntabwo ari kona umupira no kurengurwa ari kipe yamuhura umupira urengwa kapiteni ariko ari reka turebe nimero kabiri awusubizayo neza kapiteni arigendeye arawurenguye imbere reka turebe arigenda ari kuza ari ku mupira barawurenza umupira barawurenza mace ntiyoroshe ndakubwiza ukuri mace ntiyoroshe na gato ese fabie hano mu rwanda tufana ikipe ya resiporo urabona ko tuvungubu hano icyo wayivugaho resiporo ni izina risigariye ku izina ariko nta bakinnyi nta kinnyi igaragaza ni ikintu yabura abakinnyi cyangwa yabura umutoza irazira akajagari ka Rayon Sports abatoza bayigezemo neza ariko ibamo ibintu by'akajagari ikunda kugurirwa abakinnyi n'abanyamakuru yumva ibyo abanyamakuru batangaje akaba ari byigenderaho ntabwo igira management nziza muri staff yayo ese igikombe ikiriho iyi sezo cyane cya shampiyona n'icy'amahoro byose tureba umupira ari imbereza mu ariko baragarura ndakubwiza ukuri ariko muhura nawe urakora ari ekipa ikomeye ndetse ewana ngira ngo namuhura urakora ari ekipa ikomeye nayo ni ikipa ikomeye ariko ikintu ngara migomba gukosora cya mbere ni batatu b'imbere rwose ifite mediyani ikomeye ariko batatu b'imbere nta kintu kirimo kabisa reka tube imbere zamu muhura urakuraho mudamu mpera ukuraho reka tube imbere zamu arigendeye umupira ngarama ikipa ngarama reka tube imbere zamu arakwica ndakubwiza ukuri ngarama irimo kujya kareba penaliti umukinnyi aguye mu rugo rw'amahina umukinnyi w'amuhura yari aguye mu rugo rw'amahina bari bikanze kuri penaliti
ariko ndayivinga ikomeye cyane ariko ari bitatu umpere burukomeze reka turebe pira utara ku mutwe arige mbere jarike turebe neza mu arakwiza jarike kwande la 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 Ameshana sizo ndivyo alikuwa ameingia jarika lakini akapoteza nafasi ya wazi kabisa huyu mchezaji wa timu ya Ngarama jarika ya Romano wa Fabie jarika ameze neza arimo arakerera amashanse menshi ariko abataka barimo gukorana bafite igihunga cyinshi Grand Goro mira cumi n'ebyiri ataye umupira ahantu hatari ngombwa ahantu hatari hari imbere y'izamu yagombaga gushota n'umwataka ariko agiye kuwushyira kandi ku ruhande biraho ahantu imbere y'izamu reka turebe arahinduka arakwita arakwita ku gituza ariko n'izamu umupira arawufata Ngarama ariyo ku gitutu reka turebe imbere y'izamu umupira aragarura arahinduka imbere cumi arigendeye arakwita ari ku mupira defense ihagaze bwuma ndakubwiza ukuri ni match itoroshye ni match ikomeye ni match izahagarara nta munota n'umwe turimo kureba ndakubwiza ukuri match iri hejuru Fabien match iri hejuru match iri ku rundi rwego kabisa wajya aho ni division ngo wese umupira ati yakoze penalty kipa Ngarama penalty kipa Ngarama penalty kipa Ngarama umukinnyi kipa Muhura arawukarabye anahawe ikarita y'umuhondo ni kapitani kipe ya Muhura atazi kipe kiranguzo ndabona nimero esheshatu reka turebe ninde yotera kuira penalty uramukinnyi ni mushasha n'umwataka wabo reka turebe simuzi cyane ariko uko bigaragara confidence afite ashobora kuyitsinda kuko penalty yo niyo kuko umukinnyi arayikoze batanze santere arigaruza akaboko ni clear penalty kabisa reka turebe ihagazeho na nimero cumi n'ebyiri ihagazeho na nimero cumi n'ebyiri ndetse na nimero gatanu jarike ntabwo turamenya uri busida itego iratangwa na nimero cumi n'ebyiri kuko mbibona neza cyangwa se nimero cumi n'eshatu ninde reka turebe ni jarike igitego cya mbere kipe Ngarama Ngarama igitego cya mbere cyanyoye igitego cyanyoye Ngarama imyandikisha bao la kwanza Ngarama inandikisha bao la kwanza kabisa Fabien Masimo wajya ute Ngarama uko bigaragara ko igitutu yokeje ikipe ushobora kwitsinda ibitego byinshi birajura bitatu Ngarama arimo gukora igitego cya mbere ku munota y'ibanze kabisa ikipe ya Ngarama imaze kwandikira igitego cyayo cya mbere gitewe Nyandwi uri gutsinda igitego cya mbere cyangwa igitego kuri penalty umupira reka turebere arigenda umupira kapitani ikipe ya Ngarama arigenda ye umupira agatuma ikibuga arahuje arike byarekana gusiga ariko umupira wareze yaramuhaye neza kuri nimero cumi n'ebyiri ufite igihunga nimero cumi n'ebyiri ufite igihunga ariko uyu mukinnyi afite detante kabisa nimero umunani ikipe nimero umunani ikipe ya Ngarama byarekana arigenda ye arakwiza ariko umupira wareze no kurengura ikipe ya Ngarama mu by'ukuri anaze nabi nimero kabiri ikipe nimero kabiri anaze nabi ariko bagenzi bo muhamashi reka turebe ko bagiye kumukosora nimero nimero ebyiri ari kumupira umupira kwa jarike arigenda imbere z'amu ari kumupira gukuraho arakwiza rero ntabusigaye ko imbere z'amu kumutereka baramusumba nimero umunani w'ikipe ya Ngarama afite detante kabisa mu by'ukuri arakwita imbere z'amu amekosoya falale ndakubwiza ukuri
Nakubwiza Ngarama ngaramiraza gutanga akazi kuri uyu mugoro. Nakubwiza kuri match niyoroshye. Match niyoroshye. Reka twegera Sanza tugere ko arimo kubona match ubu ngubu. Sanza match. Ewan umva match meze nayo kabisa. Rero no Ngarama uburyo atangiye kwataka. Biragaragara ko match ishobora kurangira Ngarama itsinze nka bitatu ku buso. Igitego cya mbere cyanyu ese equipe yamuhura niki yazize. Urabona Ngarama ifite abantu b'imbere bafite imbaraga bafite amatekinike ewana bari kugora abadefanseri cyane urabona ko Jarike urabona gute ewana Jarike ari gukina neza urabona ari gutanga imipira ijya mu zamu kabisa biragaragara ko nakomeza gukina kuriya barafana ibindi bitego yes yes reka turebe match ko bimeze umupira ukora gukora ikipe ya Muhura iyi ni besta TV show reka suza abatara barimo Fabio turi kumwe arimo ugenda acambuwa match kurimo ugenda ndetse nasanze umukoca ikipe ingambe nyabeke barimo ugenda tubadusesengurira match ko zimeze reka suza abatanganika kubaho kw'ibyuma kabisa aya mashusho nurimo kuyatunganya iyi ni besta TV show ntibisanzwe umupira ntabwo urarenganeza reka twirebere Muhura ateye imbere ariko arazira imbere kwisesha derere yaramwokeje nimero umunani ndakubwiza ukuri ni moto akoteye mbali amepiga mukwezi mukale lakini golikipa anazuia golikipa anazuia reka turebe Muhura ya kurengura umupira nimero kabiri ariko bakinnyi ikipe ya Muhura barigenda ariko umupira mu kibuga nta muntu awuhaye shoti rero imbere za Muhura ariko Muhadari amubera igikuta Muhadari umupira awukura reka turebe Ngarama agiye kurengura umupira ku ruhande rw'ibumoso Gardiye Obedi urabona ahagaze neza Obedi ni akazi gakomeye yari yahura na ko ngo murebe ariko ndabona ari shapu nta kibazo afite ngira ngo nta rifata nari barabona bari bamutangira ngo kuva umupira we watangira nta shoti bari bamutera nari mwe kuva nta shoti nari mwe bari bamutera ngo tumupime ntaryo kabisa kuko Muhura ntabwo iva mu kibuga cyabo bayinigiye mu kibuga cyabo biragaragara reka turebe imbere za Muhura aratanga rekoro ko umupira warawurenza ati no kwegura ikipe ya Muhura ni wo kurengura ikipe ya Muhura umupira muremure imbere reka turebe nimero umunani awukuraho reka turebe imbere za Muhura arigenda umupira uri mu kibuga hagati ikipe ya Muhura bayifungiye hagati itarabasha kutana shotera rimwe mu izamu ry'ikipe ya Ngarama ariko Obedi umupira urafata Obedi umupira wa mbere afashe awutekwa Muhadari umupira imbere kwa mugenzi wa nimero kabiri arigendeye arigendeye nimero gatanu imbere izamu arakwitsera ko reka turebe imbere izamu arakwitse ati penaliti bayanze ati penaliti yabaye ati ntacyo yabaye arasanje arimo gusanza arbitre wari umutegeka mu rugo rw'amahina nimero cumi n'ebyiri bari bikazwa penaliti ya kabiri ariko uriya munyamakuru ntabwo iriya penaliti yari kuyitanga bitewe n'indi yatanze mbere kuko maca yari igiye kuba amapenaliti ariko yari yo ngira ngo yari yo ijana ku ijana gusa ntabwo yayitanga haratanze iriya penaliti yari kuvuga iki imwe ya mbere cyangwa oye uko biri kose iriya ntabwo ari penaliti kuko ntabwo bigeze bamukora ahubwo agiye gutera baro haragwa ariko iriya mu by'ukuri ntabwo ari penaliti reka turebe maca uko bimeze turashimira abagabo turi kumwe n'abagabo barimo kubasesengura tubwira ko mace zimeze Fabien ndetse na Nsanze
reka turebe ngarama amaze kubona igitego cyacu cya mbere kuri umunota ngarama iyoboye umukino ariko ngira ngo n'ubundi ngarama nari ifite amahirwe kuva kare nimero umunani arigendeye reka turebe rezamu arakwita arigendeye mu buhariko baramburuka hagati abakinnyi bamuhura barimo gushaka amakosa n'abarimo kwigwisha imbere y'izamu arigendeye imbere y'izamu reka turebe ku mupira wari ufite itaraho arigendeye arigendeye imbere kangahe nimero umunani ariko baramutanga imbere reka turebe nimero kabiri ari imbere y'izamu Fanalek la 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 Ama yaciye akarongo kabisa yaciye umurongo ndakubwiza ukuri ikipe ya Ngarama ntabwo yoroshye ikipe ya Ngarama tubibutsa ko umwaka ushize muri aya marushanwa ageze ku mukino wa nyuma yatsinzwe n'ikipe ya Nyarugenge agenda ibitego bingahe bine bibiri ibitego bine kuri bibiri ngira ngo ari ikipe itoroshye mu burasirazuba ntabwo ari ikipe yoroshye kuko yarabigaragaje wenda nubwo batakaje intwaro yabo ikomeye uwo bitaga Kamavinga utakibarizwa inaha ariko yari ikipe ikomeye ndabona barongeyemo na elema zikomeye kabisa ikipe imeze neza ikipe imeze neza rwose ari ikipe ikomeye cyane mbere na muntu ariko umupira wikuriramo nimero jarike yarasi musaza ariko umupira wikuriramo neza ntabwo yabasha kontorora uriya mutwe yarateye imbere zamu ariko ni umwe mu bakinnyi batatu ni umukinnyi umwe hagati y'abakinnyi batatu reka turebe niba ari kubona niba ari kurengura reka turebe neza ndabona ari kurengura ku ikipe ya Muhura yawurenguye mbere kabiri asubije mugenzi we mbere zamu umupira w'umuhondo arawukuraho arigenda ariko reka turebe kapitani ikipe y'umuhura akeneye agati mu kibuga nimero cumi n'ebyiri mu rukiko cyatera ariko nawe uhaye ikipe y'umuhura isaba gushyira umupira hasi kugira ngo ibashe gushyira ko yakosora arigenda imbere zamuwe ariko nawe uhaye mugenzi we reka da atanga umupira nabi nimero kane kwa mugenzi we nimero cumi n'ebyiri kapitani ikipe y'umuhura mu kibuga hagati y'amashyaka umukinnyi asigaye akumva kuri kasi imbere zamu ariko umupira awukura neza tubibutsa ko iyi ari besta tv irimo kubagezaho uyu mukino gatanu kuri gatanu n'ahandi mwabona ibyiza imbere zamu ariko nimero ebyiri arimo guhubuka ariko ntabwo ari mu mukino neza nimero kabiri kipe arimo gutunga zone ziwe reka turebe reka turebe usibye ko afite igihumbi nimero kabiri kipe yangaramo urabona gute yambaye nimero ebyiri ariko ari gukina gatatu arufite igihumbi kandi kipe nta puresha yabashyizeho uyahuye n'ikipe ibataka uyu yatanga ibitego byinshi reka turebe jarike muhura nawe yigeze gukina finale bibiri na karindwi isizwe na nyanza kuri penaliti ngira ngo umupira hagati mu kibuga ariko reka turebe umupira kwa ngarama ku ikipe ya Ngarama arigendeye nimero de ari imbere zamu ariko reka turebe ariko reka turebe mu gato reka turebe aragusenga aragukeza ariko asigaye akumva kuri kasi aramukenze asigaye asuhuza ibyatsi Ngarama ni itsinda muri iriya zamu niba nibwo ritsinda kandi nibwo rishashe imbere y'izamu iriya zamu rirarenganye baratanga barigahita ijya firiya reka turebe tubabwire ko Ngarama iyoboye umukino n'igitego cyawe kimwe kubusa w'ikipe ya Muhura Ngarama iri imbere iyoboye umukino imbere zamu ariko nyezamu anakuwa makini akatoye bawo ilikuwa hatari katika lango la timu ya Muhura imbere zamu ariko muhodari uhagaze neza ngira ngo defense ikipe ya Ngarama ihagaze neza muhodari nta kibazo ifite kabisa jarike imbere zamu jarike ariko umupira awukuraho ariko ngira ngo umupira uri hejuru cyane ntabwo bari gushyira umupira hasi ntabwo bari gushyira umupira hasi iyi kipe irashaka kubakinisha ibintu byo hejuru kuko nibyo imenyereye Ngarama umutoza biramusaba ko abwira abakinnyi bagakina umupira hasi reka turebe mace itoroshye
Maçı itoroshye. Reka turebe nimero 8 shotere nimero zamu arko. Kupira muremuru ugwa mu bafana urarenga. Umupira. No kurengwa ikipe ya Muhura. Reka turebe. Reka turebe ko na ikipe. Ya Ngarama. Na ugote kwa na nimero z'umukinyi utara ira kona. Na ugote kwa na nimero. Reka turebe ira kona. Kona ite imbere zamu ariko mpira waronze mpira waronze ndabona agakundi kamwe k'abafana ekipe ya Muhura barimo kwasumura kabisa barimo kubyina barimo kubyina kabisa Reka turemereza mu ariko ikipe ya Muhura ngira ngo wayikira umurongo mu kibuga hagati mu Fabien bayikiriye akarongo kabisa Muhura iri kwishakisha iri gushakisha umupira itoroshe yawubuze kabisa afuko ariye gutangira se ni ekipe kuri rwa urwa mahigo mu minsi tariki 16 tuzukwezi kwa mbere iki afuko ni gutangira kandi Senegal ni ekipe rwa mu ngugu cyane rwose Senegal ni bande bakifite bakomeye izaba yitabaza ifite Sadio Mane nk'isanzwe ifite muri Mediane Ismaila Sare n'undi Sare wo muri Tottenham rekada umukinyi w'ikure mu nyaza mwaramaze gusohoka la ikipe ya Ngarama ibuze ikindi gitego cya kabiri nyaza mwaramaze kuva muri ko atabagona na nyuga rero numero kane reka turebe Ati waruvuze ko ikipe ya nu ikipe ya Senegal ngo imeze ute ikipe ya Senegal irubaka itanu hose secteur zose zubatse neza ifite umuzamu Edouard Mendy ufite experience y'umuhanga muri defense ifite Kalidou Koulibaly ni umuhanga twese turamuzi muri Mediane ifite uwo bita Mendy ukina muri Leicester mugufi ikagira abasare babiri muri attaque ifite Sadio Mane ifite n'ura Jackson muri Chelsea ni ikipe ikomeye iramenyeranye cyane ifite n'umutoza mwiza ku buryo yatwara igikombe cya Afurika yakisubiza cyane rwose niyo mpa amahirwe cyane reka turebe imbere zamu aramukenze nimero shuba arigendeye arigendeye ko umupira nimero shuba iri mugufi ariko wamukoreye ikosa kufura ikipe ya Muhura reka turebe ikufura ndabona ari umusore kabisa ubyiri ngiye ukaraze ndabona nimero gatatu nimero ebyiri reka turebe yahitaye ku mupira wo hasi yahitaye nabi cyane reka imbere za mbere turebe aragukenga ariko kona ekipe ya Ngarama kona ekipe ya Ngarama ndakubwiza ukuri garde ekipe ya Muhura ujyamye hasi yagonganye n'umukinnyi w'ikipe ya Ngarama abaganga bose barimo kwiruka mu kibuga hagati reka ndetebe umupira ubaye uhagaze gahoro reka turebe kuva 2022 reka turebe aya marushanwa mureke kagame kapatangiye 2023-2024 abafana ikipe ya Ngarama ko badafana ibizo bite abafana b'ikipe ya Ngarama bo baba bashaka ngo ikipe yabo itsinde nka bitandatu ubu barashaka gufana bageze nko ku cya gatanu ubu ntabwo barashobora kuba barashyira inyota mbese ni nk'aho amacu itaratangira kuri bo reka turebe ariko Muhura nubwo yatsinzwe ifite agace kamwe karimo gufana cyane Muhura ikintu yateguye abafana ntiyategura abakinnyi nicyo kibazo bafite reka turebe uyu nguyu ni umurenge Kagame Cup amakipe arimo gukina umurenge Kagame Cup reka turebe kona
ikipe ya Ngarama kona kabiri ya utawa nimero zinga he nimero eshanu karihungu karihungu ndiyame kona kuchanga yo kona ndiyame kona kuchanga yo kona tetuone amechora kwa kona lakini amechora sida ndivyo akakosea bao lakini amechora sida sivyo ndivyo tekatulele mpira wa renze mpira wa renze tekatulele tekatulele Muhodari yeter mu pir imbere Muhodari Aureke agikurengura nimero 3 ariko ama nimero 2 mugongo arawuteye kugituza cyane nimero 12 arawuteye nimero 8 atatse wa mita tishimi mu pira wa urenga pira wa urenga turi kipe ngarama umupira wa urenga ritme mukino yasubiye hasi Fabie Nitime mukina subiye hasi kuko abakinyi bashobora kuba barakoze imyitozo mike barasaba batangiye kunanirwa ariko ngira ngo nuko Ngarama abonye igitego nta gitutu kiriho yari ifite igitutu cyo gushaka igitego ngira ngo muhura nayo urabona se nkaba nari ukuntu urubwo iri umwe ndagitego eh muhura se se nkaba nani we ura irasa ni yanani yagize ubwoba yumva ari ikipe isanzwe ariko ndabari mu nani ka turabaje ka jarike arawuteye pase ariko Aburu mukinyari bereza mu gatoya baruge nda ikaragara ko ihuburu mukinyari yawe ikora gato masonge mwizamu ibuze mukinyi ko gato gusa ayite bereza mu bra ati wasoni kanyari bero ariko bita Jofro giye kufunga umusifuzi se yati reka turebe wakozi basani kufra kipe kufra kipe Kufra ekipe ya Muhura Kufra ekipe ya Muhura Reka turebe Ina indi ni Besa TV Shuti wa kuza wa Besa TV ngirango Murabona ko umukino urangiye ikipe ya Ngarama isinze ikipe ya Muhura ibitego bine ku busa kuri Kimonako ndi kubona kapitani ikipe ya Ngarama reka tangira nyibwira abakunzi ba Besa TV mbese kapitani nakoze cyane byari ibyishimo byinshi cyane twongeye kwegukana igikombe wari umukino umeze neza cyane ku mpande zose wari ufite imbaraga wari ufite ishyaka ariko twagaragaje ko turi ikipe nkuru nk'ikipe y'umurenge wa Ngarama tubasha kubyitwaramo neza na bagenzi banjye twari dufite ishyaka n'imbaraga kandi twari dufite intego yo kongera gutwara igikombe kapiteni ngira ngo mutsize ibitego bine kuri kimwe niribaga mwakoresheje ibanga twakoresheje rya mbere ni uguhuza guhuza nk'abakinnyi umwuka mwiza tugakurikiza amabwiriza ya koca kandi na pressing n'imbaraga nyinshi cyane kapiteni ngira ngo mutsize ibitego bine kandi ngira ngo ubutaha mufite igikombe cya mwagaruye finale se intego ni zibu ngubu intego dufite ubu tugiye ngira ngo mu mikino y'akarere tuzamutse duhagarara akarere turi aba mbere gusa n'ibyishimo kuba tuzamukanye na Muhura tuzamutse turi amakipe abiri intego dufite n'ubundi ni ukongera kugera kuri finali ku rwego rw'igihugu tuwushimye kapitani sawa murakoze cyane modari mwiza bite ni sawa kabisa meze neza ndashima imana mashe mutsize ifite akabona kuri kimwe ibanga nire mwakoresheje umunsi ibanga narindi ni ukumvikana no guhuza amabwiriza ya koca ndetse n'ubwacu no gupressing mu kibuga byose twabifatikanye kugira ngo tubashe kugera ku ntsinzi kuba watsinze igitego ni gute uri kwimva ko kuri finale ari igitego watsinze sinarindi no kubyibuka ni ibisanzwe gutsinda ni ibisanzwe nagiye ntsinda udutego twinshi mu bihe twagiye dukina kandi ndi n'umudefanseri niki cyabagoye kuri uno mukino w'uyu munsi niki cyabagoye ni ikintu cyatugoye urareba ikibuga tuba tumenyereye gukinira mu tubuga tw'ibyatsi uyu munsi twaje ku bibuga by'ibitaka kandi ikipe ntabwo yatugoye cyane nta kintu navuga ikipe yatugoyeho
ibintu byose twari dusa nkaho tuyirusha impande zose intego mufitaniye muho dari ubu ngubu mutwaye ikombe cy'umurenge ese intego nize ntego mufite ubu ngubu ubu intego dufite iki ni igikombe kibanziriza ibindi bikombe ubu ngubu duhagarariye akarere dutwaye ikombe cy'akarere dutegereje gutwara icy'intara nk'ubutanu ubundi nk'uko twagiye tubikora tugatwara n'igikombe cy'igihugu Fonksiyonel modeli. Emirs kabisa. Yakıt sakin ama fena ama biri bir kipe yengarama. İmdat etme sorry. Morale. Garama. İbi diye sattı bir çeşimi yavara imza niye kuba prensde var epey burika para kagame. Murabani ya kagacazi nambari. Niye imza niye buranga bir yengarama? Niye imza bir kagame para maşa kutuje zao. Yengarama muvana ni kipe ida vajer gua. Ni kipe tinde var tinde gira. İmi yavara imza. İyanci zago çimban baza FPR. İyanci zago çana gobe babje mewe. FPR vay. FPR vay. FPR vay. Kagame vay. Ibi mpamvu mvuze umuyobozi wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nuko ibi byose ari we ubiri inyuma n'uburyo bwo kwamamaza umuyobozi wacu umuyobozi watugejeje kuri byose iri toto mubona mfite imyaka 40 ariko wagiye mfite 25 niki tagushimishije uyu munsi ikintu cyashimishije cyane kibaho rwose n'umudamu ndabimuterefonye ndamubwira ngo yasacye yindi yari isigaye nayo nayibagashyire ku meza kuko hari umuturanyi twari twa beti nzi 2022 ndabimuriye turagushimiye Yo imeze bite? Sawa bro. Amazina yitwa nde? Gondo Jean Bosco. Yo muri kamera. Ndikwareba. Yes. Yego. Macha butse dufite kugenda kuri kimwe urimva gute? Abanyabwenge benshi nibo twakoresheje cyane nk'abana Neymar cyangwa aba Bosco. Ikipe n'ubundi bari abana tusaba bibona gase wowe. Ubu ni umwaka ari kumwigisha kuvuga. Muratazi. Akagirute agakamba kamba. Warari kutugendera wo turibiga no gukamba kamba. Urumva byari kwakundira se. Niki cyagushimisha kuri no mukino? Ikintu gicimishije nuko iki gikombe tukisubije cyari cyacu n'ubundi mu busanzwe. Twagitwareye kiramuruzi. No byongeye tukitwareye kabarore. Ni frustration ku ikipe yangarama rwose. Sawa murakoze. Namwe murakoze. Reka tushake bake abafana b'ikipe ya Muhura cyangwa se n'abakinnyi b'ikipe ya Muhura. Nawe nico batubwire. Bare bakinnyi ba Muhura tubashake. Bobedi, tugaye kazi kuri Pesa TV. Ah murakoze cyane. Mace mwibonye gute mutsinzi ufite gukomeza kuri kimwe. Nirenga mwakoresheje uyu munsi mutakana intsinzi. Okay murakoze ibanga rya mbere twakoresheje kwa rugushira hamwe. Nk'abantu tumaranye igihe kirekire kandi twa dufite na tushe nyinshi. Tugenda namba no kundi kubyo bakoce bari batubwiye. Mutwaye igikombe cy'umurenge se nize ntego mufite ubu ngubu. Ntego ya mbere dufite ni ukurenza aho twari twageze ubushize. Ubu ni ugutwara igikombe cy'igihugu. Nkaho by'umwihariko ninde muzamu ukubera icyitegererezo muri kariyeri yawe? Ah muri kariyeri yanjye bamwita David De Gea. Hano mu Rwanda? Mu Rwanda ntarabaho. Nawe urabaho? Ntarabaho. Okay. Ese none ninde ndagushimisha kuri umukino none mu bakinnyi banyu? Umukino wa mbere umuntu ukinnyi wa mbere wanshimishije yari Zakaria. Kapiteni. Kapiteni wanjye ari rwego hejuru yadufashije afite leadership rwego hejuru byadufashije twese muri rusange murakoze cyane katugushimira cyane yes ni ukipe ya Muhura ngira ngo tugakaze kuri Pesa TV ye murakoze cyane murakoze kuba mumaye ikaze kuri no TV yanyu amazina nitwa Witonze Mustafa guturuka mu murenge wa Muhura akaba ari njye waje mpagarariye umurenge wose nka kapiteni so nubwo ibivuye muri iyi match ntago ariko nabyiteze ariko tugomba kubyakira uko biri tukategura ni rushanwa ry'umwaka utaha mutsinzwe ibitego bine ese ne byapfiriye ya gupfa sinavuga ngo nihe byapfiriye kuko urabona ikintu cyabuze ni fizike nyinshi kuko iyi kipe twakinaga nayo biragaragara ko iziranye bihagije n'iki kibuga kubera ari hafi wenda yayo nicyo bakoreragaho umunsi ku munsi ariko buriya natwe tubonye isomo tugomba kwiga ubutaha tugategura irindi rushanwa neza ngira ngo Ngarama ibonye tike nubwo ifite igikombe ngira ngo muzakomezanye ese nize ntego mufite nk'ikipe yanyu intego zo urabona tugiye gusohokera ku rwego rw'intara tugiye kujyana Ngarama kandi uko byagenda kose ikipe iyo zikina ari ebyiri mu bigomba gutsinda indi gatsindwa so ariko tufite tike tugiye gukina n'ubundi burere bw'intara y'Iburasirazuba ndakeka tugiye gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo tuzabashe kuwacana umucyo ikipe Ngarama ibonye gute Ngarama n'abakinnyi beza benshi turanaziranye twarakinanye match friendly hari naho twajyaga tubifashisha bakadufasha kandi nibakomerezaho kabisa nge nta kindi nababwira ni courage tuzabashe guhesha ishema intara yacu kapiteni turagushimiye salamu rakoze ninde wundi mukinnyi wari Neymar sandi toyi Neymar meza bite fresh kabisa kutishimye
Ndishimye cyane. Morale turayishyiraho mu kanya baduhaye igikombe. Munyagiye ekipe ya Muhuru bitaga bya kuri kimwe nirebaga mwakoresha kugira ngo mubashe kwitwara neza uyu munsi. Ngarama tumaze igihe dukina dukora imyitozo. Ntekereza ko nyine iyi match yari derby kuri twe. Nta kipe dusuzugura twebwe ntayibaho. Reka ngo Fabien akubwiye kubazwa. Neymar uravuga iki ku kurya bench? Kurya bench murabizi uko imikino ishize yangarama nigeze nyikina. Ntago hari ibyo narindimo. Nasanze abandi muri lokali mfatiraho bageze ariko ndatekereza ko umukino ukurikiraho ngomba kuba ndi ikintu kigomba kumenya cyo nuko abafana batishimye uburyo ujya mu minota ya 70 ari we baje abantu bose baje kukureba hano basanga uri kuri bench bibaza niba ari gusubira inyuma cyangwa niba ari izindi mpamvu aha kubwo dusobanuye ko ari izindi mpamvu ugomba kwikosoreza impamvu kwanza ukazireka ugakurikirana ibyo abafana bashaka niko bimeze Aba niko bimeze kabisa. Sinzi niba umunyamakuru mugenzi wanjye yakubaje intego mufite mu kiciro kigiye gukurikiraho. Twebwe intego se ni ugutwara igikombe cy'igihugu kuko ubushize twabaye aba kabiri. Nubwo bakamavinga badahara ariko nekereza ko Swad iriho ubu ngubu ni ikomeye cyane kurusha izindi zose. Ndabona mwaraminjiremo agafumwa ikipe yanyu ariko nagira ngo mbwire ikintu ubona mwabuze kugira ngo mutware igikombe ubushize kuko mwageze finale kandi ni achievement ikomeye. Ndagira ngo mumbwire Ese urabona ari kimwabuze mwaragikosoye se mu buryo mwatwara igikombe? Kuri match ya finale y'umwaka ushize ntago twavuga ko twakinye nabi. Ikipe igutanze ibitego bibiri mu mukino iba yakurushije. Ibyo bitego byaratugoye cyane kubigombora ariko ntekereza ko ubu ngubu aho tugeze niho heza cyane kugira ngo noneho tuzahagere atari ubwa mbere. Sawa urakoze cyane Neymar. Sawa Meris. Neymar nuwe utumwagira na abafana ikipe ya Ngarama by'umwihariko abantu benshi baje kubafana uyu munsi nuwe utumwa bagenera. Abafana ba Ngarama ubutumwa nabagenera ku bwanjye ni ibisanzwe. Ngarama ni insinzi ni ibisanzwe kandi turabaye ku bwabo. Ntago twabatenguha baba bakoze urugendo runini baba bafanye cyane. Ndabashimira kandi ntanga pole ku ikipe ya Muhura. N'ahantu nsanzwe njya gukinira cyane ntago naba ari mikino nakiniye. Ndatanga pole nyine kubakinyi bose na staff ya ekipe cyane cyane Santos kapiteni w'ikipe ya Dioro tubana hari i Kigali. Ngira ngo ekipe ya Muhura nubwo itsinzwe muzakomeza njya se ni ikipe wabonye gute ni ikipe itanga icyizere? Ya Muhura ni ikipe nziza, Muhura ni ikipe nziza. Ntekereza ko kabisa nikomereza ahangaha ntirebe yuko yahushije igikombe ngo ucike intege. Izagera kure kandi ndabona ko ari ikipe yateguye ifite staff. Ntekereza ko nituzamukana nayo turi kumwe tuzayisapotinga kandi tuzafatikanya nabo kuko turi mu karere kamwe. Turagushimiye Neymar. Sawa murakoze. Yes. Abafana nka babiri barahari biteguye. Yes, simeza bite? Ni sawa. Amakuru? Ni sawa. Witwa nde? Nitwa Claude wacu ni Ngarama. Iwanyu ni Ngarama. Ikipe ya Ngarama itsinze ifite gahunda kuri kimwe. Niki mwakoresha cyangwa se ndiribanga mwakoresha kugira ngo mutsinde ikipe ya Muhura? Nta rindi banga. Ikipe ya Ngarama ifite staff nziza, ifite abayobozi bayikunda, ariko n'abafana tuyiba hafi. Buri kimwe cyose ukeneye turayiha, tuyiba bugufi. Niba mukinya gushimisha uyu munsi asa ndamukinya utwaye neza by'umwihariko mu ikipe yawe. Dufite abakinnyi beza benshi. Ikipe yose muri rusange ni nziza, ariko wabonye ko dufite ukina muri defense witwa Muhadari. Muhadari yafashe defense neza cyane kandi aho Neymar agiriyemo wabonye ko yashyize itama impinduka abafana bakazamura morale. Ngira ngo na kapiteni wanyu mukinya mwiza cyane wakinye neza, niki wamuvugaho? Yakinnye neza cyane. Yakinnye neza kandi n'ubutaha uzabibona, ntuzabe kure, tuzagera kure hashoboka. Gahunda ni igikombe. Ubusanzwe ubushize mwagarukiye kuri finale, ese ubu ngubu intego ni izihe se cyangwa se mufite ubushobozi bwo kuba mwatwara igikombe hano ubu ngubu? Ubushize twagarukiye kuri finale ntitwatwara igikombe, ariko uyu munsi ubu tuvugana gahunda iriho ni ugutwara igikombe cy'igihugu, nta yindi gahunda. Rero reka tugushimire ariko genera ubutumwa abakunzi b'ikipe ya Ngarama by'umwihariko abantu basigaye mu rugo baze biteguye insinzi mu kandi kanya. Ubutumwa twagenera abafana b'ikipe ya Ngarama muri rusange nuko mukanya niba ushobora nawe uze tujyane i Ngarama, haraba hari ugutwika gusa, haraba ari celebration ikomeye cyane mu kanya. Turagushimiye. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Twari kazi kuri PESA TV. Murakoze munyamakuru. Ikipe yawe itsinze ibitego bine kuri kimwe, nirebangaje mwakoresheje uyu mutego mutahukana intsinzi? Icya mbere abasore banjye konsenya banari nabahaye mbere na mbere ndabanza kubashimira ibyo nababwiye gukora mu kibuga babikoze. Bari bafite intego yuko tuje gutwara igikombe, tutaje gukina finale. Finale utwara igikombe ntabwo uje kuyikina. Rero ibyo bagiyemo bajyanyemo ishyaka konsenya nabahaye zo gufungura ikibuga tugakina, bazikoze, nibyo byabyaye no musaruro w'ibitego.
Kocha ese ushize mwagaruka finale ese ubu ngubu niza ntego mufite urebye twateguye nako twateguye ku rwego rwa karere ahubwo twateguye akosekanse yo gutwara igikombe ku rwego rw'igihugu niyo mpamvu rero intego y'ikipe ubuko byanda kose ushe twageze finale igikombe cyaducika ariko ubu ngubu intego nuko kikombe kitaguma kuducika no mwaka niki wakwizeza abakunzi b'ikipe ya Ngarama by'umwihariko abantu bavuga ko ikipe ya Ngarama igeze finale ubu ngubu mfite ubushobozi ko mwatwara igikombe ubushobozi turabufite ikipe nziza dufite squad ihagije buriya babishimishije iyo ukebuka inyuma kuri bench ukabona umukinnyi uri busimbuze squad yose ukabona iruzuye uwava mu kibuga n'uri kuri bench ukabona bari kuri level imwe ibyo nibime icyizere ko uko byagenda kose iki gikombe ngomba kugitwara ese ko waratakaje kamavinga nta byaguhungabanyijeho ntago navuga ngo ntago byamungabanyije kamavinga ni umukinnyi mukuru yakoraga ikinyuranye mu kibuga ariko uko wabonye twagerageje kubaka ekipe tuziba icyuho cye kandi wabonye ko bakina umupira mwiza dushina Jean d'Assemble mpamya ko icyuho cye kirahari ariko ntago ari cyane twarakize bye Kocha Teofile se ubu ngubu karere yawe urerekeza he se no gutoza imirenge cyangwa se ko waba umutoza mukuru ukazamuka mu rwego urakoze kumbaza icyo kibazo karriere yanjye niyo kuzamura urwego nkatozana no mu byiciro kuko ubu ngubu ndi no mu masomo nkeka ko rero igihe cyose nzayarangiriza karriere nzayihindura Ninda mukinyi wawe umunsi twanera kutabandi bose wabaye omdi mache wabonyakinye neza kabisa kuri wowe ku mukinyi wanjye bose bakinye neza ariko kudoshapa kuri Karihongo Karihongo ati niwe mukinyi wagaraje ko ubushobozi umunsi niwe yaturunye hagati mita mbona ko ikipe ari kuyikoresha kandi ni nazo konsinyene namuhaye yitwaye neza bishoboka Kocengera ngo iyo umuntu akora akazi cyangwa se umwuga aba afite abantu benshi afatiraho urugero se we wowe ninde mutoza ukubera role model na mvuze mu Rwanda haba mu Rwanda cyangwa se muri Afrika cyangwa se ku mugabane w'Uburayi mu Rwanda role model wanjye ni Kasambongo hanyuma ku rwego rw'isi nubwo yari tayarinze atakiri muri football na Arsene Wenger Kocha turagushimiye ku mwanya uduhaye kandi turaguha Felicite ku intsinzi ubonye murakoze cyane na murakoze kabisa Jarike tugwaye kazi kuri Pesa TV murakoze cyane Mache wibanye gute mutsinzi bitago mira kuri kimwe niki cyabagoye kuri muri match Hey, mache ekipe yari meze neza ekipe yari ikomeye uko twayekekaga ntago ariko twayisanze kabisa ikipe ya Muhura rwo yatsinzwe se muzazamukana ni yewe wabonye ifite cote faible cyangwa se ikomeye Ngarama turakomeye cyane kuyirusha Ngarama turi hejuru turamenyeranye dukorana tize ndetse hamwe kabisa kuba mwatwaye ikombe uri kwimva gute meze neza nta kibazo ubu ngubu ni ukureba noneho imbere yacu ko ameze twategura nawo tukaremba twatwara igikombe cy'intara cyane kabisa reka rero niwe utumwa genera abakunzi b'ikipe ya Ngarama basigaye mu rugo bazi ko mwatsinze niki wabizeza icyo nabizeza ko igikombe cy'intara nacyo turi tayari kugitwara nacyo tukagicyura umuhira kandi ni ukuraje nabo bagumye badufane cyane kandi natwe turari ku bwabo turagushimiye murakoze cyane Leba imeze bite? Reba kamera gatoya. Reba kamera. Leba imeze bite? Is fresh. Mache mutsinzi bitago menya kuri kimwe uri yumva gute? Ewani ubu ngubu meze neza ibyishimo ni byose kuba ntwa igikombe kabisa. Igikombe ni mwigeruka kera nayashize umwaka ariko ubu ngubu kuba nongeye gutwara igikombe biranshimishije. Niki cyabagoye muri mache mwakinye? Yawani ekipe yatwatatse cyane mita ya mbere ariko ubona ko byahise bihinduka mita ya kabiri imbaraga ziriyongera yawani byari bikomeye kabisa ngira ngo mutwaye ikombe kibanziriza ibindi ikombe cy'umurenge mufite gukomeza mugasohokera akarere ndetse n'intara ese mufite icyiza kingana nawe ekipe yanyu izagera he yawani confidence yari ahari kubona ko ikipe itsinda bine kimwe cyangwa n'ubushize twasize bitanu ku busa icyizere cyo kirahari kandi amo tuzagoma badukoresha cyane kugera kure ni ngombwa kandi n'igikombe tuzakomeza tugitware leba rero rero tugushimire ugera n'ubutumwa ugera n'abakunzi b'ikipe ya Ngarama icyo nabwira abakunzi ba Ngarama bakomeze badushyigikire bakomeze bashyiramo courage kandi natwe imbaraga zirahari kandi na icyo nabasezeranya tuzabazana ikindi gikombe ubutaha reka tubashimire mujye gufata ibihembo kandi mwakoze cyane Yes. Shuti
bakunzi ba BCTV na dusoreje uyu mukino ngira ngo dushimira afana bose twabanye uyu munsi ndetse tunashimira nabayobozi barimo gutanga ibihembo abadiko ku kipe twaye igikombe uyu munsi tunashimira n'itsinda twabanye dushimira Tanganyika kuri amashusho azira makemwa shimira no musore wanje bita Jospe ndetse na Sanze ndetse no bita Fabien twabanye kuri umukino gusesengura uyu mukino ndabashimiye by'ukuri indi BCTV nicyakiraro cyanyu kibahuza n'abantu benshi benshi ngira ngo natwasoreza ibyiza nahagaruka ibyinshi bizabisanga kuri BCTV ndetse Tony Maramu nk'ibisanzwe asara vita cyao imana ikomeze barinde naho ubutaha.